Nyine ku kibazo cya mbere mbajije cy'umwaka ushize wagenze neza nubwo nyuma ari ibyo kipe itujuje tukabyumvikanaho mvayo nta byinshi navuga kubera ko nahagiriye ibihe natsinze ibitego bashyize ku mwanya mwiza wenda muri nyine mu mwaka wabanje nyuma mvayo nyine ubu nta masezerano yaba mfite uyu mwaka rero sindafata icyemezo neza ariko hari ibindi nshobora kujyamo bitari byerekeranye n'umupira. Umbaje ikibazo cyiza urushije benshi kuko abandi bo babikura mu bihuha n'ibihuha gusa ariko ubundi amakuru nyayo njyewe nkora akazi kawe neza nkanaguha umusaruro ngombwa iyo utabyujuje nkakubaza ati wenda kuki utaduhembye kuki utaduhaye iki inaha mu Rwanda ikintu gihari kibi nshaka no gukuraho iyo umuntu abajije duroze iyo ubajije duroze kubera ko ntahembwe ku kwezi kuki ntahembwe ukundi kwezi babyita ngo kugumura kandi ubibajije ku giti cya kugumura ni ukubwira rusange ati ntidukore iki ariko icyo kintu urakoze kukimbaza kuko abenshi ntabwo babikora bitari ibinyamwuga uko mvuga navuze ngo imana ngo yagumuye ngo yaya ngiye nkubaza nk'uko nawe wambaza ati kutari gukina neza ndakubaza kutampembye kutakoze iki kutakoze iki nkakubaza ariko ibyabaye Musanze byo birajijishije biranasekeje numvishe bavuga ngo imurani ngo yabwiye umutoza gukina gutya naho bihuriye ngiye uriya mutoza yaraje amaze gutsindwa match ya polisi abaza abantu abaza ba abwira ngo abantu ngo bataje mu nama y'ikipe ku isaha aratuvuga twese turi abakinnyi icyenda iyo ku isaha rero yavugaga kandi nta masaha dufite nta waje kubyutsa abakinnyi babaga batwaye amafone n'iki turamubaza twamubaye turi nk'abakinnyi umunani ati koci uraturenganyije nta fone tuba dufite mu mwazi itwaye kuvuga gutyo rero abandi sinze ibinyamakuru byawe sinze amaradiyo ngo imani ngo yabwiye umutoza ngo ntukanzuzwe ntaho bihuriye kuko abagiye kubicunganisha bagiye kubivuga ukundi bo bagiye kubyita ukundi ku nyungu zabo kubera ko njye ndeba inyungu zanjye n'iz'ikipe babyita ukundi kugira ngo mpave kuko hari ibyo nari mbabangamiyemo kuko iyo ari umuntu ufite dura akabaza gutya iyo mutabikoze neza hari abo bibangamiye nuko byagenze arampagarika ntabwo yanyirukanye oya nyine ufite umwanya wo kubihereza umwanya wo kubyumva kubiha umwanya uburyo iyo wakoze ikintu umutima nama nawe urakugira ko utagikoze nkanjye nta kintu kijya gipfa kunkanga wenda kuvuga ukuri kwanjye ukuza abakuza ntabwo nari kuvuga ngo wenda yego karakuryamo gato ariko nakubwira mfata iminota itanu cyane amahirwe njya ni uko abana banjye batajya bumva radiyo ariko banabyumvise nta kibazo nzaba kuza mu murongo mwiza wo kumenya gutandukanya ikibi n'ikiza icyo nakubwiye ariko ubundi birabangama igihe umugore akubaza ariko kuko we abaza ukuri arakuzi umuntu mu bana abakuzi karakubangamiyemo ariko nasaba ko abantu bazaba abanyamwuga ariyo wumva umuntu akurushije amakuru yawuze kumva umuntu arimo gutangaza inkuru kuri radiyo itandukanye n'iyo wowe yawuze ariko ni ukuba abanyamwuga ukageza ukambaza gutya hagusobanura ukabyumva neza ntabwo umupira rero kamara ariko hari ibindi nshobora kujyamo nabyo bisa nk'umupira ndacyafata nzafata icyemezo muri uku kwezi umupira wo ubona ntabwo ubona umupira wanjye n'amahindi yanjye n'ibyo abantu barimo ubu ntabwo bihura ntabwo nabiguhisha ngende umuntu ukunda insinzi ndi umuntu ukunda icyo ariko urareba miningi y'umupira y'ubu n'ibintu bihari ukabona gufata umwanya wose afazari najya muri development yawo cyangwa nkajya mu bindi mu kazi n'igihe ibintu nk'ibyo.